Ndagira ngo rero rwose mu nyemerere twongere twerekeze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyepfo noneho niho tugiye kwerekeza mu bice bya Fizi. Ni inkuru yongeye gutungura benshi abandi bakomeza gucika ururondogoro ku mbuga nkoranyambaga ni nyuma yo kubona umuryango n'umugore n'umugabo bose bagiye muri Wazalendo ngo bararwana nabo bavuga ko ari abanyarwanda. Umugore aravuga ko ashishikariza abagore bagenzi be bose bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuza bagafatanya ubundi ngo bagatsinda igihugu cy'u Rwanda. Umugabo we nawe akavuga ko aba yumva atuje rwose yarimo kurwana abona umugore we ku ruhande nawe afite imbunda bafatanya mu gukomeza kurinda igihugu cyabo nkuko babitangaza. Si ibyo ariko nanone byatunguye abantu benshi kubona uwo mugore n'umugabo uko bavugaga ukuntu bashaka kwica abanyarwanda bakabamara, ahubwo igitunguranye ni uburyo noneho nkuko ugiye gutangira ubikurikira bamwe mu Bazalendo bari basubiranyemo, abandi batawe muri yombi, abandi barasanye. Hanyuma rero ibitangazamakuru mpuzamahanga byo biba byibaza ukuntu igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyahisemo gukorana n'imitwe yitwaje intwaro yirwa yica abaturage nayo ubwayo igasubiranamo igahangana. Ibi bitangazamakuru bikibaza niba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yaba yungukira muri ubu bufatanye cyangwa se wenda nibihombera muri ubu bufatanye ahanini bijyanye nuko gusubiranamo, ndetse benshi mu basirikare ba leta bakahasiga ubuzima. Iyi nkuru yacu rero igiye kubigaruka ku cyegeranyo gito cyane cyakozwe n'igitangazamakuru TV5 Monde, bakaba bagarukaga ku mirwano ikomeje muri Kivu y'Amajyepfo. Ribaho hasi yanditse subscribe na amakuru menshi cyane uzajya ukomeza kubonera ku gihe. En République démocratique du Congo, le palais du peuple de Kinshasa rouvre ses portes ce lundi pour une nouvelle session parlementaire. Une rentrée sous le signe des urgences, au premier rang desquelles... Ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ingoro y'inteko ishinga amategeko i Kinshasa izwi nka Palais du Peuple yongeye gufungura imiryango kuri uyu wa mbere, maze hatangira igihembwe gishya cy'imirimo y'abadepite. Iyi nteko yatangiye mu bihe byihutirwa cyane, aho ku isonga hari intambara ikomeje mu burasirazuba bw'igihugu ndetse n'amasezerano yasinyiwe i Washington, nayo akaba ari mu bibazo bikomeye cyane bigomba kuganirwaho n'abo badepite. Ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi haravugwa indi nkuru idasanzwe, aho ingabo za FARDC zafashe abayobozi babiri b'imitwe ya Wazalendo mu gace ka Walikale. Ingabo zirabashinja kurwana hagati yabo ubwabo, ibintu byerekana umwuka mubi ndetse bikanerekana ko abafatanyabikorwa ba leta ubwabo ko bakomeje gusubiranamo kandi bahujwe n'intego imwe yo guhangana n'umwanzi ariwe M23. Ikibazo cya Wazalendo kiragenda kirushaho kuba ikibazo gikomeye. Ese ni abafatanyabikorwa b'ingenzi ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku rugamba, cyangwa se wenda ni umutwaro ahubwo wikorewe n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ibibazo bikomeje kwibazwa cyane kuko nubwo barwana ku ruhande rwa FARDC cyangwa se uruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nabo ubwabo bakomeje gushinjwa gusahura, gukora ihohoterwa barikorera abaturage ndetse n'ibindi bikorwa bibi. Ariko abo barwanyi bo babyamaganira kuri. Ces combattants rejettent fermement. Les explications avec Luc Hortel et Anatole Garcenou. Fusil à la main, ce commandant et sa femme patrouillent côte à côte. Aha turabona umwe mu bayobozi ba Wazalendo afite imbunda mu ntoki, ari kumwe n'umugore we, bombi bari mu kazi ko gucunga umutekano. Uyu muryango ni urugo rw'abaturage benshi ba Kongo bahisemo kwinjira mu mitwe yitwaje intwaro kugira ngo bashyigikire FARDC kurwanya umutwe wa M23 bavuga ko barimo kurwana n'abanyamahanga. Ni mu gace ka Fizi kamaze igihe kirekire mu ntambara, ubuzima busanzwe ni intambara kandi byahindutse kimwe, ntabwo wabitandukanya. Umugore n'umugabo rero bakaba bafatanya urugamba mu gukomeza guhangana n'abanzi. Dans le territoire de Fizi, frappé par le conflit dans l'est du pays, des années de guerre ont brouillé la frontière entre vie familiale et champ de bataille. Lorsque mon mari part au front, je me sens toujours tranquille. Uyu mugabo wanjye yagiye ku rugamba numva mfite amahoro kuko nanjye ndi umusirikare. Iyo rero yagiye nanjye ngasigara numva rwose nta kibazo kuko twese turi abasirikare.
biba rero bisaba gufata imbunda twese, nanjye ndabikora kandi ndamuherekeza, rimwe na rimwe tukajyana ku rugamba. Uko byagenda kose mba murindiye umutekano kandi ndahamagarira abagore bose bagenzi banjye bo mu burasirazuba bw'igihugu rwose aho muri nimuze dufatanye kurwanirira igihugu cyacu ndetse no kugikiza Et le sauver. Difficile d'estimer le nombre exact de combattants dans les rangs voisins. nubwo bitoroshye kumenya umubare nyakuri w'abarwanyi ba Wazalendo, bivugwa ko ari ibihumbi byinshi cyane bari mu mirwano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Les milices Wazalendo recrutent autant que possible. Maelewano za mingi zenye zilishakapoteza maisha. Maze imyaka 15 ndi mu ishyamba kandi benshi mu basirikare banjye bamaze kugwa muri iyi ntambara irimo n'abanyarwanda. Ubu rero twebwe turi mu mirongo itatu ya mbere y'urugamba, turi ku murongo wa mbere, turi muri za Uvira ndetse turi no mu bindi bice bitandukanye, hose turimo turarwana n'umwanzi ari we gihugu cy'u Rwanda. Ni muri aka karere intambara ntabwo izigera ihagarara kandi natwe twiteguye gukomeza kuyirwana. Nous sommes également à Uvira et à Rugezi. Dans cette région, la guerre ne s'arrête jamais. Les Wazalendo sont présentés par les autorités congolaises comme des forces de défense communautaires qui aident à résister. Ni ku ruhande rwa leta ya Kongo, Wazalendo barafatwa nk'ingabo z'abaturage zifasha kurwanya umwanzi cyangwa se kurwana n'umwanzi kugira ngo bamutsinsure mu buryo bwa burundu. Ariko raporo y'impuguke za Loni yasohotse muri Mutarama ikavuga ko bamwe muri abo barwanyi bagize uruhare mu ihohoterwa rikorerwa abasivili. Les miliciens de leur côté rejettent ces accusations et revendiquent un combat patriotique de longue haleine. Nous voyons nos compagnons d'armes mourir et d'autres être sauvés par Dieu, mais nous continuons à nous battre jusqu'au bout. Twebwe turabihakana ibyo byose bavuga mu maraporo, tubona bagenzi bacu bapfa abandi bagakizwa n'Imana, ariko twebwe tugakomeza kurwana kandi turabyiyemeza ko tuzarwana kugera ku ndunduro. Iyi ni intambara y'ubwitange, iyi ni intambara yo gukunda igihugu no kwitangira igihugu cyacu. Ni mu byumweru bishize imirimo yarakomeje ku mirongo myinshi y'urugamba mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nubwo hari imbaraga z'abahuza bashaka kugarura amahoro barimo Katari na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ces dernières semaines, les combats se poursuivent sur plusieurs fronts dans l'est de la RDC, malgré les efforts de médiation déployés par plusieurs acteurs, dont le Qatar et les États-Unis. Ce soir, dans le choix de la rédaction, nous emmenons dans l'ouest de la Côte d'Ivoire. Alors que la semaine de la langue française et de la francophonie débute, la localité de Daboré a mis en place une méthode innovante pour aider les élèves du primaire à apprendre le français. Cette méthode s'appelle la remédiation. Les enfants se retrouvent par groupe selon leur niveau réel de langue et étudient dehors à travers des jeux. Une méthode qui porte ses fruits, comme vous allez le voir dans ce reportage signé